Mu gitondo cyo kuri wa gatatu nibwo urwanda rwakiri icyiciro cya mbere cy'inkingo za coronavirus 2040 zo mu bwoko bwa AstraZeneca zatanzwe muri gahunda ya COVAX igamije gukwirakwiza inkingo mu bihugu bikennye. Minisitiri w'ubuzima Dr Ngamije Daniel ubwo yakiraga izi nkingo yavuze ko urugamba rwo gukingira coronavirus mu Rwanda rwatangiye kandi nawe bikwiye gutera ikibazo. Bivuze yuko rero urugendo ruratangiye rwo kwakira inkingo uko ziboneka mu bihugu byinshi bizishaka, ariko igihugu cyacu kirakora uko bishoboye cyose kugira ngo inkingo ziboneke tubashe gukingira Abanyarwanda. Vuba dusubire mu murimo ibyaguma mu rugo tubivemo ahubwo dusubire ku kazi. Kuva rero uko zajya ziboneka turatuza kuzakira kugira ngo turinde Abanyarwanda. Kano rwose ni mwinshi kuko izi nkingo nkuko mwabibonye ni inkingo zizewe. Mwabonye ko turi kumwe n'abahagarariye umuryango w'abibumbye wita ku buzima, ni ikimenyetso ko izi nkingo zemewe zujuje ibisabwa byose bizadufasha kurinda abantu kugira ngo bo kwanduza n'abandi. Kumva rero ari igisubizo kirambye tugiye kubona ubwo dutangiye iyi gahunda yo gukingira Abanyarwanda. Mu nkingo zose za coronavirus zimaze gukorwa, urwa AstraZeneca ni rwo rwonyine rufite amabwiriza ashobora korohereza abantu mu buryo bwo kurutwara. Ni urukingo kandi ruhendutse muri zose. Ubwo abaturage bumvaga amakuru y'urukingo ko rushobora kugezwa mu Rwanda vuba, hari abari babwitangazamakuru rya Flash ko barwiteguye. Nakwemera ko bankingira urukingo n'uruza rukaba rwemewe na RURA. Nakwemera ko bankingira kuko ari icyorezo kiri mu gihugu cy'umurongo kiri ku isi. Nikirwizera nanjye nzabandwize nge ntago kwizera ntago ndi muganga nubwo nukuva ko ndi umurwayi ngomba kwivuza ariko niba muganga yemeye kumvura ntago nakwanga kumvura niba ruzangeraho niba rutazangeraho nyine nzabyakira uko mbibonye nyine nubwo njye numva kritike z'abantu ngo urukingo gutya na gutya ariko niruza tuzarwakira ya kuko n'ubundi haragashinge njye ngira nabonye ahangaha bakunda gutera abantu ngo niba ari akamugiga niba ari tuzayifata nka kuriya impungenge zo zirahari ariko nyine tugomba kuzakira kubera ko mu gihe urukingo ruje bizaterwa n'uko ruje ni ngombwa ko batera abanyarwanda bose cyangwa se natwe abanyarwanda twese twarubona bizadushimisha kandi twese bitugereho ni byiza nta kibazo kuko niga pirime bane urukingo rw'umugiga batubwiraga nk'uko hose turabyemera urumva bitewe na gahunda ya leta nyine cyangwa se nuko wenda babona ko abakuru bizengereje nta kibazo. Ku wa gatanu w'iki cyumweru nibwo igikorwa cyo gukingira kizatangira. Abazahabwa urukingo ku ikubitiro bagiye guhabwa ubutumwa, aho bizajya bikorwa binyuze ku rwego rw'akarere no mu zindi nzego z'ibanze. Izi nkingo guhera kuri wa kane zizatangira gukwirakwizwa mu gihugu cyose. Abazazihabwa bazajya bamenyeshwa hanyuma bajye ku bigo nderabuzima ubundi bahabwe inkingo nk'uko biteganywa. Biteganyijwe ko ku mugoroba wo kuri wa gatatu hakirwa izindi nkingo za Pfizer 1,260,000, hanyuma mu cyumweru gitaha mu ntangiriro hakirwa izindi 500,000. Buri kwezi hazajya hakirwa inkingo bijyanye n'umubare w'abagomba gukingirwa. U Rwanda ruteganya gukingira 30% by'abaturage mu mwaka 2021 na 60% mu mwaka 2022.